Komera Marisiya. Komere Diya. Umeze ute se? Ameze neza chérie. Wari umeze neza se? Ndashima Imana, nta kibazo mfite. Yego. Abana bameze neza? Baraho, bameze neza, usibye cyane ko ararwaye. Urumva nyine, ariko nta birenze, nakajya kwa muganga akareka imiti. Bose waba bimeze gutya? Sha, nanjye iwanjye bimeze neza. Ikibazo cyaba gihari? Ntacyo. Ndashima ko ibintu ari bizima. Bimeze neza. Ariko nawe ndabona warabyibushye. Sha, ntabwo njya mbyibuha, ahubwo ukuntu ubonye ko nabyibushye sinzi, amaso yawe ntabwo areba. Oya, warabyibushye cyane nkurikije n'ukuntu wabaga umeze. Ntacyo, Imana irimo iragenda iteraho akabari. Jye mbyibushye nkawe byakwanga chérie. Ahaha. Ubu rero nari nje kukureba mu rugo iwawe, ariko ngize amahirwe buriya ndakubona. Wanshakiraga amahoro se? Sinagushakiraga. None se nari ngiye hariya hirya, nari ngiye kureba ukuntu nahahira umwana, mutekera agakoma, kubera amaze igihe arwaye. Ubwo rero niyo uhagera ntiwari kuhasanga, ariko wenda nibwira yuko ibyo bintu bitaba ari ibintu bikomeye, ari ibintu byoroshye. Oya, nta kintu gikaze ngiye kukubwira. None se Diane, hantu hawe wahingaga bimeze bite, ko ngiye hamwe nahingaga nararumbije, habe n'ibiro 5 by'ibishyimbo nasaruye? Reka da, burya ngewe byaje gukunda. Oya se. Ni ukuri kw'Imana. Byaje Byaje iyihe gukunda. fumbire, ko ngewe nashyize mu byanze? Umva, nakoresheje ifumbire y'imvaruganda, nshyiramo ifumbire harya ngo ni iz'inka, nizo nakoresheje. None Nizo nakoresheje, nta zindi rwose. Isi y'inka irusha imvamabuno, ko njye ariyo nagiye ishyiramo, nayitanzeho amafaranga. Amafaranga yanshizeho nkabona n'ikintu Inka nkuyemo. buriya zigira ifumbire nziza, zigira ifumbire nziza. Iyo ugize n'amahirwe buriya bikagukundira bikaza byose, niyo mahirwe buriya uba ufite. Shaka ukantu umbwiye niko uzi ko nanjye nzagerageza nkareba. Narejeje, ubu ngubu nanjye ntabwo nzongera kujya njya ku isoko nk'abandi. Ntabwo uzamaho nk'ibiro 5 by'ibishyimbo, nanjye nkareba ukuntu Oya, nabishaba? nzaguha, ni ukuri kw'Imana. N'ukuri njyewe nararumbije, nta kintu mfite. N'ukuntu uri inshuti yanjye, Nanjye ntabwo rero nakubura. ejo nari kuza kukureba mu rugo ngo nkubwire icyo kibazo nagize, ubwire ukuntu narumbije nta kintu nakuyemo. Sha, ubu rero Imana ishimwe kuba nanakubonye, amaguru yahiniye hafi. Ubu rero Marisiya, Karame, ndakumva. Nari nje kukubwira inkuru, iyo nkuru ariko irambabaje. Ni inkuru ubwoko ki? Umva, inkuru yanjye irababaje, irababaje, sinzi uko wabyumva. Ese ko waje umwana ngo iyo nkuru ntabwo ikomeye, nkaba numva itangiye kuntera ubwo buze igitemo gise kisimbuka, ubu bimeze bite se? Ubu rero amezi abaye 6, ayo mezi 6 ubu kuva nashaka nta kintu kiragenda mu buriri, reka da. Urabeshya, ubwo uwo mugabo ni bwoko ki? Sha, ntabwo mbizi nimba ameze gute, byaranyobeye. Ubu rero niwo nari nitabaje. None se bimeze bite, ko numva umwana ngo mu buriri ngo nta kigenda, ngo mu mezi 6 ngo bimeze bite, ko utari kumbwira nanjye ndebe ko nakugira inama nk'inshuti yawe? Bimeze nabi cyane, ariko ndumva mfite ubwoba bw'ikintu ngiye kukubwira. Oya, mbwira, wigira ubwoba. Ese ntabwo uzabivuga? Reka reka reka, ubwo urumva ibyo bintu nabikora? Oya, ndabona uzabivuga pe. Reka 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 reka, ibanga ry'umuntu ndaribika, umva nkarinda njya mu nda y'isi ntabivuze. Oya, ndabona rwose mfite ubwoba rwose Wigira pe. ubwoba, mbwira ariko. Uzabivuga bikambera Nasi ibyo nanjye twaganira ikibazo. byose narabivuze. Ah, Wigeze wumva narabibwiye iki cyo undi? kirihariye, hari igihe wazabivuga. Hoya, ntabwo nzabivuga. None se hari umuntu wambwiye ijambo ku wa gatanu, narivuze ku cyumweru, nese urumva ntararibitse? None se Marisiya, ubwo warivuze ushingiye ku Kandi nararivuze, naramubikiye ibanga njyewe. Noneho reka nkwibwirire ibyawe. Ngambwira ibyawe, nabyo ntabwo nzabivuga, ariko nubimbwira nzabivuga ku wa gatandatu w'igitaha. Kandi nakubwiye ko ari ibanga. None se urumva ntazambigize ibanga nyine? Niba nzava ku wa gatandatu w'igitaha nzaba nabivuze cyangwa nzaba nabibitse. Mbwira, wigira ikibazo. Ariko Marisiya, rwose ndabona uzabivuga. Ubu rero. Icyo cyari kinzanye. Ubwo rero mu bwanjye byaranze. Ntabwo umugabo agira ngo bigirike. Reka kuri ka kandi byarananiranye. Ntabwo akubita ngo bivuge. Byarananiranye, reka. Mbega umugore wahuye n'ibibazo! Ubu rero nsigara nishimagura ahantu hose, byaranze burundu. Ubu rero niwo nari nje kugisha inama. Urangiriye iyihe nama? Ca umva nkubwire, njyewe umugabo wanjye, uri kumva, arabikora nkanezererwa, akubita kuri ka kandi nkumva ameze neza, nkumva nguwe neza. Umva rero nkugira inama itarakaba, itari n'agakecuru. Kandi niba umugabo atabikubita ngo bivuge, niba gisigara kiri kukurya, aho kugira ngo kikurye, uzagende wirebere undi mugabo hanze ubikubita bikavuga, ubundi ukanezerwa. Uzi ukuntu umugore warangije aryama neza? Ahubwo rero reka nkwereke, ahubwo iyo nama ni inyamibwa. Ahubwo wowe nakugira nk'umukomisiyoneri, ukanshakira uwo muntu, ariko akaba azi gupfubura. Zemfashe. Akira. Ndamufite uzi kubikubita bikavuga. Umva nanjye ubundi nkamunyarira umva bikavuga. Ariko ntuzansebye. Umva, ego uguzi, umva, nzayatosa nyatosa, ariko Nunsebye uzamubona. Kare kare, ariko ubwo urabona, ariko ubwo ubundi ubwo uranzi, wowe uranzi. Wibwire ko nuko umeneka ibintu byo kujya gushakisha. Reka. Umuntu wanjye akunda wa muntu ageraho, umva, Ariko wowe ataragerayo. Ariko wowe nawe nk'ubwo ubu uri bundebe, umva, njye nzameneka binamurenge ku buryo n'amafaranga azafite yose azayampereza. Ndamufite rero uwo muntu. Akunda umuntu yajya kugeza agahita yizana, umva. Ahubwo Kunyaza ukumva njyewe uratuje. Njyewe ataranashyiramo bihita byizana. Ndamufite rero. Ubwo uri buze kuza kundeba, ngende nguhuze nawe mumenyane, kuko nta telefone afite, barayimwibye ejo bundi. Ntacyo, reka ngire ngende, ndaje, ariko ndakureba mu kanya saa 8. Nta kibazo, ngende. Ariko nindamuka umbeshye Marisiya, kandi ikindi uzara mu kubibwira umugabo wanjye, uwo munwa nzawudoda. Kandi nzabivuga ku wa gatandatu. Ahaha, reka nigendera. Ngaho. Kindi. Genda. Bazajya babura kubika amabanga yabo ngo baje kuyambitsa. Uretse mpure n'umuntu mpite mbimubwira. Ubu se nzabika ibyanjye mbike n'ibyabo? Genda. Ese nzabika ibyanjye mbike n'ibyabo? Ntazwi no kubona n'umuntu ngo mbimubwire. Ehe, bitese? Uri kwitonganya se? Sha, Bimeze yewe. bite, Meresi? Meze neza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Hose umeze gute, chérie? Sha, ndaho, ndashima Imana. Sha, ndabona umeze neza. Yesu, ubibona se? Nawe ugeze no kujya wambara ubupantaro. Ayiwe sha, ntabwo uzi ibyambayeho muri iyi minsi. Byagenze ute se? Sha Meresi, abyihorera, ariko narababonye, narakubonye, buriya ntiwambonye. Njye ntabwo nakubera umwana mubi. Burya narakubonye, ntiwambonye, ngira ibibazo mbure no mu bantu twari inshuti n'umuntu waza no kundeba. Ako chérie, ntabyo namenye, kandi mbwa ntabwo wigeze umpamagara ngo umbwire. Nari kuguhamagaza iki se, kandi telefone nayo yaragendeye muri ibyo bibazo nagize? Sha, pole pe, ntabwo ibyo bibazo nigeze mbimenya pe. Wahora n'iki? Ntabwo igihe duherukana, ntabwo wibuka ko nakubwiye ko ngiye kuguza udufaranga mu itsinda, hanyuma narangiza nkashora mu bintu byo gucuruza miti? Barakwibye se? Kunyiba gusa, vuga uti barantuburiye n'umutwe barawutubura. Yo, sorry chérie, ntabwo nabimenye pe. Abyihoreye. Sorry. Y'amafaranga nafashe mu itsinda barantuburiye na telefone, yaba niyo nanatiye umuntu kugira ngo nshyiremo akabati nze guha abana amayinite, nabo barayicyane. Ubu se ubu nyirayo uzamubwira ngo iki? Nzamubwira iki se ko nsigaye ngenda nihishahisha ameze nk'umujura? Rero uzagende umubwize ukuri, umubwire yuko bakwibye nyine. Se ibibazo ntibiba, we niwe ntiyabigira. Cyamara sana wikijijisha. Oya, nawe yabigira. Wagira ngo ntabwo bazi. Uramubwira ati bara, ukivuga ngo baranyibye, atakubwira ati ibyo ntubimbwire, ahubwo ushaka ahantu ujya kubivugira. Nta kundi, uzashaka udufaranga upfe kumwishyura, ujye ugenda umuha dukeya, si ka gatushe se? Ugenda umuha dukeya. Nawe ntabwo ujya wumva ikibazo cyawe, kuvuga ko n'utwo dufaranga nanatubonye batugujije mu. itsinda, ukumva ikintu ngusabye nawe wikigira nka ba bandi babona rwamuguyeho nawe akaza yubikaho urundi. Ariko ubwira ibibazo byanjye nawe ukicisha hirya ukigira gutya ngo nzamubwira si. Ariko rero utwo dufaranga utwo ari two twose azakwaka azaze nzatukuguriza, regura inshuti yanjye, ntabwo nagutererana, sinagutama mu byago, nzatukuguriza. Cyane we inshuti nagize mu buzima. Umva rero nkubwira mfite inkuru. Reka inkuru rero. Iyo nkuru irasekeje. Umva sinjye nkubonye umunwa wari uri mu nda. Noneho ntangire nturike. Nari nabuze naho umunwa nkushyitse. Nategerezaga ndi kuza kugukura, ngiye kuza kukurura mu rugo iwawe mu kanya. Shana na dore birahuriranye nuko nanjye nanjye kukureba. Mfashe gira gutya sheri. Umva uzi cya Diane? Agira inkuru. Umva Diane yaje kundeba mu rugo sheri. Cya kindi kibyibushye cy'urudumbari. Yaje kundeba mu rugo. Arangije arambwira ngumva ngo mfite ikibazo, ngo mfite ikinga ariko ngo ntuzabivuge, ngo ntuzabibwira abandi bagore. Umva ngomba kubikubwira nawe ukambwira ukuntu cyarumbije. Oya se ndabura rero nanjye niyumvire kwitirira. Umva reka urahita useka. Uzi ikibazo afite? Ngo ntabwo umugabo wo murongora ngo arangize ngo yirirwa yishimagura mu bintu. Ngo umva nawe urabyumva nyine. Yego mwana wazamubwiye se akakiyashyiramo karoti, ariko icyo nacyo cyabuze ubwenge. Karoti agashyiramo karoti nke. Kandi adashaka karoti ngo ashaka umugabo amukubitira kuri ka kandi akanyaza. Mbese rwa rugabo rwe rureshya nk'isi yose byagenze. Reka ngo nta kintu amumarira habe na gito. Cyane igihe abagore baba batanyurwa baba bashaka nyine ababagereza ku bwonko buriya wasanga nawe ariko ateye. Ariko rero uriya mugabo we, uriya mugabo niyo umureba ubona ari uruntu rw'urudebire rugenda mu muhanda rutabashije. Reka ntabwo ubugabo ari ubwuzuye inzira nta kigenda. Niyo umureba ari mu nzira abagenda yubitse uruntu rw'urutwe, ahubwo Diane yaranagowe. Ndabyibutse rero Meresiyana, niyo mpamvu kariya kagore duherutse guhura kakijijije ubwo gafite umushiya nk'akantu katajya karongorwa ngo karangize. None se ntabwo ubizi, ubibaze ngaho reba twebwe iyo turongoye tukarangiza usekera umugabo ukamupfumbata ukamusomagura, ariko ibaze ukuntu yagowe. Ibaze kurongorwa nturangize, uba ufite umushiha umuntu wese mubi ukaba wamukubita. Rero niyo mpamvu uhita ukamurenganya. Ahubwo rero nari namuboneye pasi. Reka da mubonende rero kagira muboneye pasi. Ehe ndabura rero. Umva nari mfite umutipe sheri. Yari yarambwiye tuzanshakira icyana kimeneka. Kandi sha mugenzi wanjye yaba ameneka. Ubona biriya bibuna afite. Ndabibona sinjya ndubona. Uzi ko agenda akagenda abikubita. Abagore barikoreye. Ubura no ku muzigo ni kumeze. Niyo mpamvu rero muri iyi minsi nsigaye mbona nawe ufite agashya kubera ko unanutse wagira ngo umva uzabaze umugabo wanjye sheri. Umugabo wanjye ndamumenera. Umva rero Meresiyana, n'ubundi urumva bihuriranye yuko nanjye nanje kukureba. Hari ikintu nshaka kukubwira, ariko icyo kintu nshaka kukubwira ni njye nawe. Hazazamo uwa gatatu. Merese ayo maso uri kundebesha nzakuramo ngo usigire ibinogo. Sha ntabwo nzabivuga. Sibwo urumva ibyo bintu nabigukorera. Umva rero ukuntu bimeze buretse. Urabizi muri iyi minsi nubwo nahuye n'ibibazo nkajya bakanubura akagira ute ko ibyo byanarangiye. Umva rero nkubwire, ibaze kugira ibibazo no mu buriri. Nawe se niko bimeze? Ewe nubwo namusekaga ariko ndikumva ibibazo twarabihuje. Numva mupfuye nabi niba ari uko bimeze. Umva rero ruriya rugabo rwanjye muri iyi minsi ni uruntu nsigaye ngera dusigaye turi tuva ku meza twagera mu buriri ugatangira ukareba hariya hirya. Jya unyumvira nawe ibyo nagusha. Gusa ubwo ni umugabo. Umva rero ikintu nshaka kukubwira. Muri iyi minsi ntitukibonana mu buriri ngo dukore ibyo abantu babana nyine nk'umugabo n'umugore, gisigaye kindisha umubiri. Ndagira gutya nijoro nakwicara nkumva nkumva hahandi harazamutse, ntubizi? Ndabizi. Iyo hazamutse rero nkarukora ruhita rutangira kumwita inkokora. Ariko nanone uriya mugabo ujya kumushaka ari nakubwiye wa mugore we. Meresi wari wambwiye bivuze ngo mwarahuraga. Arakubwiye nakubwiye ati umugabo wawe wimushaka, hari umukobwa w'inshuti yanjye nawe yagiyeho biranga. Uri kumva? Rero narakubwiye biranga, ariko nyine ihangane nta kundi nyine nuko bimeze, ariko nyine ntabwo nzabivuga. Meresi nzira nibwira umugenzi, ahubwo mva ikintu nshaka kukubwira. Ahubwo Se wa mutipe wigeze Diane wamumaye ko numva ari njye umeze nabi? Sha, naba mpimukiye Diane. Uzi Diane we ukuntu Oya, ameze? sha, we ibyo Ubu n'ikariso yayitoneshe. We ibyo bireke. Mbese urabizi ukuntu twabaye inshuti kuva kera, nkishaka muri ruriya rugo niwe umuntu wa mbere waje kunyakira, ukumva? Kubw'izo mpamvu rero, ariko ibintu mubwiye sinshaka ko hari undi uzabimenya, n'umugabo wanjye sinshaka, ukumva? Ndashaka kuzajya nyine nigira hanze, nkajya kugura umubiri, ukumva? Nangiza narwo nkaza nkarusanga aho ngaho. Wowe ahubwo gira undangire uwo. Wakurangira undi se? Oya, nshaka uriya rugiye guha Diane. Oya. Uriya niwe nsigaye mbona muri iyi minsi, sha, yagukubitira hahandi rigahita ryimena. Ariko buriya we cya Diane wagipasa umugabo wawe Ewe. tukareba. Ariko uzi ko ari byo, rupasi uriya, noneho njye nyihebe, kuko uriya nta kintu Reka nta nyipase kintu urugabo akimara. rwawe. Umupasi. N'ubundi nta kintu mwese mumpa, ni ukubagirira neza Oya. ngo Meresa, muhure. njye reka nkubwire, uriya mutipe naramuka ameneye ririya, kuko muri iyi minsi nkeneye kumenesha, uri kubibona ko ryambanye ryinshi muri iyi minsi, rero narimeneye akantu ko nzakagwa, Meresa. Shaje nzamugushakira, nta kundi. Cyane, niyo mpamvu Ndaje nkwemera. nguhe pasi. Nari ugura ayo masangahe? Sinzi, nka saa 10 aribwo ngerayo, ariko ngiye kureba ukuntu natekera umugabo arye, nanamuryamisha ariko. Sha, abandi bana. Ukumva? Ubwo rero ngiye kureba ukuntu nabigenza, saa 10 ndajyayo. Bajyayo, ariko umugabo wawe buriya we nta kumenera bikameneka. Umugabo wanjye uzantwarira umugabo, kuko umugabo wanjye ndamukunda. Meresa, rero ngaho reka tugende, ni ahantu nimugoroba. Sawa, murakoze. Urakoze cyane. Yego, nawe genda, nawe nzabivuga. Gusa tutuzi aho dukaraba mu maso ra. Mwiriwe, Marisiya. Yemwe ba, mwiriwe. Neza. Mwiriwe amahoro. Yewe, twiriwe neza. Ese uko uri koga mu maso nibwo ubyutse, Marisiya? Mwiriwe. Yewe, mwiriwe neza, chérie. Muraho, Marisiya. Muraho. Hano hantu hari izuba. Sha, nubona ko uranyiremo nkaraba mu maso, izuba ryanzengereje. Ariko inaha hakunze kuba izuba pe. Sha, harashyuha Ntabwo cyane. ari nk'iwacu i Cyangugu. Reka reka, iwanyu si kwahora ari mu mahumbezi, ari mu mashyamba. Ariko utu tuzi turakonje, ndumva wampa nk'utwo kunywa, kuko nanjye icyaka kiranyuma. Turakonje se wadukozemo? Ndi kumubaza, ariko ndimo ndamubaza. None se amakuru yanyu, ko mwe mubwirana nabi? Ni uko yihuruje, ubuse arakonje yakozemo? Ariko nari ndimo nkwibariza, Marisa, nari ndi nkwibariza ko amazi akonje ngo nyihere ninywere, ariko kubera ko inaha hakunze kuba hashyushye, nubwo amazi arashyushye ntushobora kuyihorera. Dore rero mbabwire, mfite inkuru. Kagira inkuru. Ngaho rero kagira inkuru, umugore mwiza. Reka kubazanira intebe, reka reka, inkuru yaba yahoze. Wasanga inkuru yahoze. Yaba yahoze. Gira utubari. Yabaye nk'isosi y'intama. Kagira Umva, mbafitiye inkuru. Ngaho rero turaseka murumirwa. Umva rero, reka. Ntushobora kuba yaryoshye inkuru. Ahubwo ngubu barimo barashyiramo n'umunyu n'urusenda. Ahubwo iki, uzi iyo nkuru ukuntu imeze? Sha, muraseka. Umva, reka mutere story. Uzi cya kigore ngo ni Diane? Cya kindi kinini? Kimwe kinini. Ndakibona Iyo cyiza. ufite nyashi zingana uku. Tubarire rero. Umva, umugore yaje azi iwanjye, aza kundeba. Ubu nari ngiye kwinywera agasukari k'umwana, arangije arangarura ngo Ntagira umunwa ikibazo. Inkuru n'umunwa wo kuziba. Arangije arambwira ngo ubu ngubu ngo rwose Marisiya nanga iwanjye, ngo mu buriri ngo nakigenda, ngo wamapasi, ngo igitsina kiri kundya, arifata arambwira. Uko Diane yabivuze? Yego Mana, yabimbwiye. Muri kumwe gutya? Gutya. Ego nyagasani. Turi kumwe amaso ku maso, arimo abimbwira, ariko sha nanjye namugaye, nubwo ariko Mana. nyuma nandikiye muha pasi, ariko pasi nta kizamumarira. Noneho akandi gashya mfite, yego Mana, mfite agashya kenshi we. Ihurire rero. Noneho ka kandi kareshya gutya, k'akagore kagufiya. K'ubusatsi buboshye. K'ubusatsi buboshye ukuntu bwa bwanashaje, kaje nako karambwira ngo gafite ikibazo. Ariko noneho abagore bo muri iyi minsi ko Nako karambwira ngo mfite ikibazo, umugabo wanjye ngo ntabwo ngo abimena neza, ngo ndumva ngo atameneka. Gusa ko nari nzi ko kari akagore nako katameneka, chérie. Ariko si ubwo tuvuge. Kagore katananya gusa urabona kasagwa. Wasanga ari kurenganya, ni ukuri kw'Imana, wasanga tuba turenganya n'abagabo kuko ikibazo ari twebwe. Buranga cya Diane wambwira ko Ariko Diane we n'amabuna aroroshye, uzamurebe akiri kugenda. Ariko we biranagaragara ku mugani wa mugani, biranagaragara Biragaragara ko byiza. Kirabyo cya ako kariya akigenda. Mbona yabo igikumwe cya Diane nuko kimeze, aka kagore nuko kameze, nakosha mvara abana b'amana we wasanga Rangera y'umugore. Ntabwo nakubikije. Biranshegera. Nzongera kugira ikintu nyibwira, irancege n'umunwa mubi.